Mbona umeze ute se? Nose muze, ndabona mwatugendereye. Yego, ngo iki se? Nari maze iminsi rero natazi inaha muri ibi byaro. None ndabona uhageze. Ndavuze ati kangeri inaha, nari maze iminsi ndi gushwangura urutoki rwanjye, nari narabuze akanya. Ariko se wirwa mu mirima kuko n'amafaranga ufite koko muzehe? None Watuza, amafaranga watuza. y'amanyarwanda aravuna sha. Aravuna, ariko wagashyizemo abakozi. Oya. Nawe ukaruhuka reka. Njye naba ndi gukora iki? Ukicara nyine ukaruhuka. Oya, n'iryo cupa mba ndikeneye. Nose ubundi utagiye mu rutoki ntabwo waribona? Oya, naba ndi kwica akazi. Ya muzehe, jya uruhuka, jya uruhuka, jya uruhuka, igihe kiracyahari. Urabona imyaka yagusize rwose, jya uruhuka. Ahubwo Yego. ibyo nari nje kukubwira nta bindi, ni twa dufaranga, twa dufaranga. Ah, warujye udufaranga tw'inzu, ako nawe ntabwo ujya wibagirwa rwose. Narakwihanganiye, iminsi isize ni myinshi mwa. Ni myiza, ubwo harya ni amezi 3. Ane ahubwo. Ane. Ariko nta kibazo, nta kibazo, amafaranga yawe. Ane nta kintu mbwira. Nyine numva ikibazo gihari. Uzi ko inzu wagira ngo warayiguze sha. Ni ukuvuga ngo amafaranga yawe hari umuntu wari ugiye kuyampa kuri telefone, ariko ntabwo aratinda, ni iminota mike cyane, ni iminota mike cyane, wihangane. Ndamutegereza. Oya muzehe, ntabwo ari ngombwa ngo umutegereze iminota nka 20. Mwisi iminota 20 ni myinshi. Nyine Nanamutegereza. urabona nanjye twari Ndabona. ariwe ngiye kureba, uraza tujyane se? Twanajyana ariko. Muzehe, nta mpamvu kwirusha, ariko kwirusha ntabwo nyizera se. Ni kure se? Ntabwo ari kure, ariko nyine urabona amafaranga kuri phone ni iminota mikeya, nkahita njya kuyabikuza. Buriya ibintu by'amafaranga twagenda sha. Oya muzehe, tuzi. Ndanayakeneye cyane, mfite Yego nyine. akabazo. Urayakeneye, urayakeneye, ariko nta minota iracamo myinshi, ihangane, ihangane. Ni ukuvuga ngo muzehe, wewe mu kanya rwose amafaranga yawe naza uze nkugurire n'akantu, buriya wewe ibintu biriho. Oya, Uze akantu se. nakugurire, buriya muzehe nawe Oya, warambaniye akantu rwose. nanjye nakigurira. Yego, Ntabwo ari ngombwa wakigurira, ariko- gukangurira. Eh? Icyo mpfa ni amafaranga yanjye. Amafaranga yawe nyine nayaguha nkarenzaho n'umufuragiro. Nutayama ndagusora. Oya, oya, ibintu birahari muzehe, ntugire ikibazo. Amafaranga yawe ndayaguha ni mu Sawa, kanya. Na nyuma y'iminota 20 ubu ugarutse amafaranga yawe ndayaguha. Ubu turi sangahe? Kandebe, ndabona ari saa 8:30. Saa 8 na 20. Oya muzehe, zarenze saa 8 na Maze 20. gusaza sha. Warashaje nyine, n'ubwonko bugenda busigaramo ukuntu. Sawa, naribika ngende. Ni ukuvuga ngo mu kanya wowe ugaruka amafaranga yawe ndahita yaguha. Nta kibazo muzehe. Waramutse ute papa? Ah, bite byawe se? Nta kibazo cyari cyane. Ngo iki? Nari nje kukubwira ko nagwaye. Wowe urarwaye? Urwaye iki? Malariya. Malariya? Wagiye kwa muganga se? Wapi. Ntusubize ute ko urwaye? Ndi kumva nameze neza. Utameze neza. Umuntu utameze neza se wese aba arwaye? Ako mwajya mukura, mwajya mumenya ubwenge. Ngo ndarwaye, ibintu byose ndarwaye, ndarwaye, ndarwaye. Mu Ah, ni ibiki? mafaranga. Ni ibiki wariye se bituma urwara? Mu mafaranga njye kwa muganga nyine. Ariko sha mwarivonye, amafaranga ujye kwa muganga. Wigeze urukaze? Oya. Wabwiye n'iki ko urwaye? Ndi kumva nameze neza nyine. Uri kumva utameze neza. Watangiye gukora shaka kugira amafaranga uyajyane mu bakobwa. Oya. Meze neza. Ako nani se nimugira ngo papa imwe amafaranga njye kwa muganga. Wowe urifata ngo ndarwaye, ndarwaye, ugenda ubwira abantu ko urwaye se? Wapi. Nuze umenye ute ubundi ko urwaye? Ndi kumva nyine nameze neza. Wakabaye kuba wagiye kwa muganga bakagupima. Kwa muganga niwe bagomba kukubwira ngo urarwaye cyangwa ntabwo urwaye. Nose nari ndajyayo nta mafaranga Ah, mfite. genda mva imbere ahubwo. Ariko we, uyu muhanda koko hano gutya. Aba bantu ntabwo bigeze biga amategeko y'imihanda. Ntabwo zaba kwambuka. Amakuru yanyu. You don't know. You don't know why it's going on. Amakuru yari meza. Ya, twapimaga umuhanda. Iki gipangu cyaba ari icyawe? Iki gipangu ni icyanjye. Ni icyanjye. Niyo twapimaga umuhanda dusanze nyine warubatse mu muhanda, tugomba kugisenya. Tugomba kugisenya. Amategeko niko abivuga, amategeko n'amabwiriza arakurikiza. Ni ukuvuga. Nubatse mu muhanda. Kuko urabibona, nibura umuhanda nateye intambwe kuva hariya kugera ahangaha, umuhanda uba ugomba kuzuza metero 6, neye nsanga uzagera ahangaha. Iki cyose ni ukuvuga ngo kigomba kuvaho. Kandi urumva rero n'iyi nzu ugomba kuyikuraho kugira ngo bitazateza impanuka. Hanyuma se igihe byari bimaze ni ngombwa ko mucisha hano umuhanda? Tony, umuhanda nyine warateganyijwe ahangaha, rero twenda kuwunyuzaho kandi ni vuba ahangaha. Okay, boss we. Yego. None akantu twagusabaga, nk'uko mugenzi wanjye yababwiye, iyi nzu iri mu muhanda. Iri mu muhanda. Sasa turakora iki kugira ngo tube twareka kubogamira umuhanda? Nubatse mu muhanda. Yes. Murashaka kubigenza? Aya niko amategeko abiteganya. None se pfira kwa Yohana ko hari ikibari yo mucishe y'umuhanda gute mu rugo rwanjye? Sasa twaje dupima imihanda yose. Yego. Dusanga ni wowe wubatse mu muhanda neza. Kuva piriya hose njye wubatse mu muhanda ndanze, ariko mwanze. Kuko buriya- Mwe murashaka kunshyira hasi. Wenda nk'urugero, reba nk'uriya ukuntu yubatse, urabona niyo wahanyuze. Ibyo ntabwo bindeba wanjye, buriya ntabwo bindeba. Mwe murashaka kunshyira hasi, nzabaho. None urumva biragenda gute? Nzabaho ute? Mwe muri bande muza kunyishyira? Nyine urumva bizagenda gute? Ubu tugomba kuhanyuza umuhanda, kandi leta niko ibiteganya, amategeko n'amabwiriza bagomba gukurikiza. Mwe muramirika iyo nzu mwanda ariko. Reka gutera amahane. Ibyo bintu by'ubutegetsi njye ntabwo mbyemera. Gute mwamirikira inzu ariko mwe mwanda? Bimeze bite? Bite muzehe? Bite byawe? Umusaza. Mumirikira inzu, urumva muzehe? Mwe mw'amajiri bite, mwe mw'amajiri? Ngaba ngo ni abantu bapima umuhanda ngo bashaka kumirikira inzu. Mwande mwe muhanda, mwabonye umuhanda ukwiye kujya mu gipangu cyanjye. Tuza, tuza. Iyo mujya kuwucisha mu masambu itira mu Nababwiye kwa Yohana hari ikibara, mwagenda mugacisha mu Ubusa muhanda. pfira mu masambu habaye iterambere. Iterambere Aha ni ry'ibiteri, ry'abaturage. iterambere muri gusenyera abana banjye bazabaho. None ngo bimeze bite? Nibakubwire. Oya, we manzi umpe amafaranga yanjye. Are you playing? What type of Amafaranga playing? bagiye gushyira hasi, njye This is nzabahe playing. n'abana banjye, umuryango wanjye. Rero iyo urabona umuhanda rwose tugomba kurusenya ukavaho nyine. Nyumvire muze ngo bagomba kubireka. Uru ruhande turaruhirika. Uri gusenya kwa sko, uri gusenya kwa nyoko. Babwira aha ni kwa ko ni kwa nyoko. Iyi ni gahunda ya leta. Iyi nzu ni sko wayubatse? Ni Ariko se gahunda ya leta. tuze ugajya. Leta ni ibiki? Kuza mu cyaro mu Urumva muze, ihangane mureke tworoherane. Ubundi ko muri kuvuga ngo mushaka kumurikira inzu, murumva njye nzabaho ute? Ariko hari ubundi buryo nyine. Yego. We nimba duteguye kuhanyuza umuhanda, leta iteguye kuhanyuza umuhanda, hari iyindi gahunda iba ihari, wenda bagerageza kugukodeshereza inzu y'amezi 8, ukagenda ukayibamo, na nyuma y'amezi 8 bashobora kuba bagushakira indi nzu. Bakodeshereza nde? Ufite ahantu ho kuba. Bakodeshereza. Uretse Uyu nguyu bose nyir'inzu. Nyir'inzu nyine. Umukodeshereze ahita yishura. Umva muze, tuzaho gake, ntabwo numvishe neza. Ngo ni ukuvuga ngo inzu mugiye kuyihirika, mucishemo umuhanda, mumpe ahantu ho kuba amezi 8. 8, na nyuma y'ayo mezi 8 muzongere munyubakire inzu yo kuba. None se inzu mushaka guhirika ryari ngo mushyire hasi? Ni ukuvuga ngo gahunda ni mu gitondo. Mu gitondo muze muhirike rwose, muhirike mupomore, nimushaka n'ikibanza muze n'itaka murundemo. Cyane niko. Ahubwo mwatsinze, nibaze babomore bashyire mu muhanda wana, dukeneye iterambere. Muzehe wewe ni biki? Ngo inzu ntabwo ari iye. Nibashyire hasi ariko. Muze numvishe neza. Ahubwo mpereza nigende. Umva muzehe we, ntabwo uri kubyumva neza. Bagomba kumuha ahantu ho kuba amezi 8. Ahubwo batinze inzu, ntibahirike kuko ngo muhirike wa. Iyi nzu ubundi ni gahunda ya leta, turaza duhirike. Ajya ngo mwoherejwe n'abaki? Bareke muzehe basenye. Ngewe ngo mumirikira inzu gute sha? Ntibahirike ariko, ntibashyire hasi aho batinze. Uyu mupangayi n'amadeni andi matari yayo. Oya, ntibahirike wana, ntibahirike. Bahirike. Waribeshe. Ni ukuvuga ngo ntibahirike muzehe, batinze. Okay. So, Yego. hari ikibazo kivutse. Ntibahirike, batinze wana. Iby'umuhanda, umuhanda ntabwo kinyuze hano. Twari twibeshye umuhanda. Bari batubwiye kuri nimero 7. Ubu ngubu rero hano ngira ngo ni muri 6. Reka tugereyo, umuhanda ntabwo ukinyuze hano, niyo makuru. Umuhanda ntabwo ukinyuze hano nkande. Ahubwo turi kwica akazi kacu. Tubasezereho, sawa, murakoze. Turi kwica akazi kacu, reka tugende. Mugende, mugende, mugende. Girira vuba, girira vuba, amagambo yawe uvuze ndayumva, ukumva ko wari ugiye gusohoka mu nzu utanyishyuye. Ugenda ukuremo utwawe usohoke. This is playing. Hanze njya kuzana ingufuri, ndakwereka ndayikingira.